Murakaza neza kuri channel yacu yitwa Baraneza Samuel. Tubahaye ikaze abakurikiye Ambara Neza Samuel. Aka kanya ngiye kubereka uko bakata ipantaro cyangwa se niyo kaba ari agakabutura k'umwana w'umwaka n'igice. Urabona ni umwana mutoya, rero we ntabwo twafata uburebure ngo tugabanye kane tubone umupando, ho turamanuka 5.5, kuko uyu mwana hari igihe bamwambika pampa cyangwa se pampegisi, noneho ugasanga muno hasi yanze kumukwira, ariko iyo twakoze umupando wihagije iramukwira nta kabuza. Rero turamanuka 5.5, ho ntabwo turi bufate bwa burebure ngo tugabanye kane nk'uko dusanzwe tubikora ku muntu mukuru. Noneho niturangiza kumanuka 5.5, ubwo ngubwo turashyiramo uburebure bwose, twongereho 1.5 y'urukubiro. Nitumara kubikora rero turaza gushyiramo ibipimo muri ya mirongo twaciye. Mbibutse ko ubanza guca imirongo mbere yo gushyiramo ibipimo, kuko ibipimo ntiwabona aho bishyira utageze gute, utaciye imirongo. Rero iyo birangiye ikintu ukora ni kimwe, uhita ufata ibipimo ukabishyira kuri buri murongo wabyo. Aha rero niho duhera dufata ibipimo byo mu kibero tukabigabanya 4, ubwo ni 7.5, twarangiza tukinjiramo 1.5. Aha rero tugakuraho 1, twarangiza tugashyiramo ibipimo by'umuzenguruko wo hasi tugabanyije 2. Ibi rero iyo birangiye duhita tuza hano mu nda, naho tugashyiramo ibipimo byo mu nda tugabanyije 4, tukongeraho 1 ya reserve de couture, tukongeraho indi 1.5 ya lisane. Noneho rero kubera ko no hepfo ku bibero cyangwa se kuri wa murongo w'ikibero twari twakuyeho 1.5 ya lisani, duhita duhuza imirongo ya lisani, noneho twarangiza tugahita dukora lisani. Rero tutarakora lisani tubanze dukore ahangaha, noneho nitumara kuhakora murebe uburyo n'ibindi tugenda tubikora. Aha rero naho turareba mbese muri 1/2 haba ari hehe, noneho aba ariho tugereranya tuhashyira umurongo wo mu mavi, kuko umwana we rwose ntabwo wakoresha forumire nk'iyo dukoresha ku muntu mukuru, biba bigoranye. Ariko nk'uyu nguyu we ufashe uburebure ukageza ku murongo w'umupando muri 1/2 ugahita uhashyira umurongo wo mu mavi, ntacyo byaba bitwaye. Kuri lisani rero ni gutya tuhakora, twangiza tukongeraho igice hahandi hasi, noneho twamara kongeraho igice ubwo haba hasigaye gukata. Mukomeze mukurikire, ndabakunda, Imana ikandusha. Kugira ngo tujye tubana buri munsi, nzabigisha icyo mushaka cyose, nzashimira nyuma nimubona ko ibyo kubigisha ari byiza. Korera Nyagatare mudukeneye, mwaduhamagara kuri 78787955680 cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Oh yeah. Kuri WhatsApp. Oh yeah. Kuri WhatsApp cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp. Oh yeah. Kuri WhatsApp. Murakaza neza muri Ambara Neza Samuel Shop. Samuel we ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza. Nk'uko bisanzwe rero bya bindi by'imbere iyo tumaze kubikata tukabikuraho, hano hejuru twongeraho 2.5, hasi tukongeraho 1.5 nk'uko bisanzwe. Ariko hano hejuru ya lisani ho twongeraho 1.5 kubera ko ari umwana, Ko ntabwo twakongeraho kabiri, byahita biba binini cyane. Rero iyo tumaze kongeraho rimwe n'igice, n'ubundi duca wa murongo ubereretse, twamara kuwuca tugashyiramo ibipimo byo mu nda, tukongeraho kabiri, twamara kongeraho kabiri wa murongo tukawuhuza n'aho igipande cy'imbere kigarukiye, noneho twarangiza tugahuza imirongo. Ubwo ngubwo ahangaha ubwo aho ibipimo byagarukiye turahahuza n'igipande cy'imbere gutya, noneho na wa murongo utambitse nawo wo ku kibero nawo tuwuce, turangiza dukuremo inguni dukate. Murihangana nubwo wenda ingwa nakoresheje iri kujya gusa n'umwenda, ariko nizere ko biri kugaragara. Noneho rero ahangaha iyo turangije ubwo turaringaniza neza, twarangiza tugahita dukata. Ubwo rero ahangaha naho uhakata habereretse nk'uko twaciye imirongo. Murakaza neza, muyambara neza, Samuel Shop, Samuel we ushoboye byananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza mfuye. Basanye byagatareho bakorera nibo bashoboye, abandi byarabananiye, nzakugwa nyuma njyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Mbara Neza Samuel. Mbega byiza we Samuel, oye ni wowe mami Imana yaduhaye, komerezaho. Mukomeze rero mukurikire nuko tudoda. Ntekereza ko byoroshye, bwo ni ukwitegereza, nta kindi naba ndababwira, kuko igisigaye nyine ni ukureba uburyo ki tudoda mukabyitegereza. Hano hejuru wibuka ako wasize ko ariko wongera ukongeraho kugira ngo ibipimo bitaza kuba binini cyangwa se ngo bibe bitoye. Niba wahinnye kabiri, ubwo ahangaha naho hagomba kuba harimo kabiri. Mbibutse ko iyi ngiyi kubera ko ari iy'umwana nta risani turashyiraho, imashini nta irajyaho, ariko nanone ndabereka uburyo ki turahakora ku buryo wareba ukabona bimeze neza kandi nta n'imashini iriho. Iyi rero ni imifuka y'imbere turi gukora. Ahangaha ni 4 n'igice tumanuka, twarangiza tugahina tugahuza muri ya 2 n'igice, muri ya 2 sorry, noneho ya 2 naho tukaca sinye, twarangiza tugahina gutya tugashyiraho urudodo rw'inyuma gutya. Runo rudodo rugaragara inyuma twarurambutse neza ku buryo nyine uzabireba azabona ko ari umuntu w'umuhanga wabikoze. Noneho hano naho tugashyiraho urundi rudodo, twamara gushyiraho urundi rudodo ubwo ngubwo tugakora umufuka wacu nk'uko bisanzwe. Murakaza neza, muyambara neza, Samuel Shop, Samuel we ushoboye byananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza mfuye. Basange Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi byarabananiye, nzakugwa inyuma njyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Mbara Neza Samuel. Mbega byiza we Samuel, oye ni wowe mani Imana yaduhaye, komerezaho. neza mpure mbara neza samushopu samuwe. Ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nza gukunda kugeza pfuye. Basange Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi byarabananiye. Nza kugwa inyuma njyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Mbara Neza Samuel. Mbega byiza we Samuel, oye ni wowe mani mana yaduhaye, komerezaho. Murakaza neza muyambara neza Samuel Shop Samuel, ushoboye byananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza mvuye. Basange Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi byarabananiye. Nza kugwa inyuma njyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Mbara Neza Samuel. Mbega byiza we Samuel, oye ni wowe mani mana yaduhaye, komerezaho. Murakaza neza kuri channel yacu yitwa Mbara Neza Samuel. Nishimiye kubana na wenda wakura amasomo y'ubudozi usibye muri Mbara Neza Samuel. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi. Nzabigisha icyo mushaka cyose nzashimira nyuma, nimubona kwita kubigisha ari byiza. Bikorere Nyagatare mudukene, baduhamagara kuri 7879567456 cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Oh yeah, kuri WhatsApp. Oh yeah. Kuri WhatsApp. Murakaza neza kuri channel yacu yitwa Mbara Neza Samuel. Nishimiye kubana na mwenda wakura amasomo y'ubudozi usibye muri Mbara Neza Samuel. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi. Nzabigisha icyo mushaka cyose nzashimira nyuma, nimubona kwita kubigisha ari byiza. Korera Nyagatare mudukeneye, maduhamagara kuri 7878795680 cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Oh yeah, kuri WhatsApp. Oh yeah, kuri WhatsApp cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp. Oh yeah, kuri WhatsApp. Murakaza neza kuri channel yacu yitwa Mbara Neza Samuel. Nishimiye kubana nawe kandi wakura amasomo y'ubudozi usibye muri Ambara Neza Samuel. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi. Nzabigisha icyo mushaka cyose nzashimira nyuma nimubona ko ibyo kubigisha ari byiza. Bikorere Nyagatare mudukene baduhamagara kuri 7879567456 cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Oh yeah, kuri WhatsApp. Oh yeah. Kuri WhatsApp. Murakaza neza kuri channel yetu yitwa Ambara Neza Samuel. Nishimiye kubana namwe kandi wakura amasomo y'ubudozi usibye muri Ambara Neza Samuel. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi. Nzabigisha icyo mushaka cyose nzashimira nyuma nimubona ko ibyo kubigisha ari byiza. Korera Nyagatare mudukeneye mwaduhamagara kuri 7878795680 cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Oh yeah, kuri WhatsApp. Oh yeah, kuri WhatsApp cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp. Oh yeah, kuri WhatsApp. Murakaza neza muri Ambara Neza Samuel Shop. Samuel we ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza kuye basanga Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi cyarabananiye nza kugwa inyuma njyewe nzakwishyiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Ambara Neza Samuel. Mbega byiza we Samuel, oye ni wowe Mana Imana yaduhaye, komezaho. Murakaza neza muri Ambara Neza Samuel Shop. Samuel we ushoboye ibyananiye abandi, niyo mpamvu nzagukunda kugeza mpfuye. Basanga Nyagatare aho bakorera nibo bashoboye, abandi cyarabananiye nza kugwa inyuma njyewe nzakwigiraho byinshi. Kora subscribe kuri channel yitwa Ambara Neza Samuel. Mbega byiza we Samuel, oye ni wowe Mana Imana yaduhaye, komerezaho. Ndagushimiye wowe wafashe umwanya warangiza ugakurikira iyi video, dore ka ipantaro kacu kararangiye. Imana iguhe umugisha. Munyemerere tuzahurire mu yindi video y'ubutaha. Rwose urabona iyo kuzuye uburyo kaba gahagaze kaba kameze neza. Bye bye, ndabakunda ariko Imana irandusha. Nawe ubutaha Imana ibahe umugisha.